kurangara gukomeye kw'abanyamasengesho abanyamasengesho ni bantu ki abanyamasengesho mu maro wabo mu gihugu cyangwa mu isi mu wuhe gusenga rero yuko yusomye bibiliya ukareba kuva kera kuva ku kuva ku watangije ubukamana bwa mbere ariwe Mose cyangwa Musa byite gutyo mu iyobokamana ryariho nubwo na mbere yaho hariho iyobokamana ariko ridafite uriyoboye ariko turihera neza neza ku bwa Mose niwe watangije iyobokamana hawe amategeko y'Imana mu byo bakoraga cyangwa se mu mirimo yakorwaga yo gusenga gusenga kwa kera kwabaga gutanga ibitambo kujya gutanga ibitambo bishimisha Uwiteka cyangwa se murabizi kubona wasoma isezerano rya kera muzagenda mwumva uburyo ibitambo ibisobanuro by'ibitambo icyo byari bishatse kuvuga ibitambo by'icyo gihe tubigereranya no gusenga ku iki gihe icyo gihe kugira ngo umuntu akire indwara cyangwa agire ikindi kibazo gikurwaho habagaho kujya gutanga ibitambo byagaragaraga nk'amasengesho umunsi wa none rero hari icyo bita gusenga kandi si ni umunsi byatangiye no ku bwa Yesu ari mu isi nawe cyangwa Yezu bijyanye no gusenga yagiye abitoza abantu kandi abereka n'umumaro wo gusenga gusenga rero ni uburyo bwo kuvugana n'Imana cyangwa se bwo kwegerana n'Imana ariko urabona kandi ikaba ari ugusenga k'umuntu ufite umutima ukiranutse reka mbyite gutyo nk'uko biri bivuga ngo gusenga k'umukiranutse kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete ugiye hariya muri Yakobo ni Yakobo ndakeka ibice byo bitanu ku murongo wa 16 ho aravuga ngo gusenga k'umukiranutse kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe asaba cyane ko imvura itagwa imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa arongera arasenga nuko ijuru rigusha imvura ubutaka bumeza imyaka yabwo rero ni imbaraga zo gusenga cyangwa se ni imbaraga z'amasengesho kuri Eliya wageze igihe yerekana ko gusenga k'umukiranutse kugira umumaro nawe kandi yari umuntu wabyawe n'umugore abyarwa n'umugabo birumvikana ni umuntu wari uteye nk'uko abandi bose bateye imbaraga abantu bari bafite mu by'ukuri si uko batari bafite umubiri ubabara cyangwa suribwa batahuraga n'ibibazo bigiye bitandukanye n'ubwo wenda ibibazo bigenda bitandukana bitewe n'igihe tugezemo wenda icyo gihe ubuzima ntibwari bugoye ariko abantu bakiriya gihe bizeraga Imana ku rwego rwo hejuru ndetse navuga ngo bari bafite imyumvire yo kwemera Imana reka nyite 80% wenda aho ngaho kugira ngo abantu babashe kubyumva neza kuko iyo wamaze kuba umukiranutsi w'Imana kandi noneho hano Bibiliya iravuze ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete ni umukiranutsi hari abantu benshi bameze nk'abafarisayo uwo ni umuntu aryama agasenga ajya muri kiliziya agakora ikimenyetso cy'umusaraba ugasanga abantu bafite dawuri mu ijuru nyinshi ugasanga abantu bafite amasengesho menshi y'urudaca ndetse n'abumva ukumva bafite amajwi meza ashobora ukumva barasenga neza nyanjya mu nsengero zimwe na zimwe ukumva umuntu mu madini y'abakristu ukajya kumva nka pasiteri cyangwa umuntu avuga ati runaka nasenge baba bazi abantu bazi gusenga neza kutondekanya amagambo neza cyangwa se ukumva ngo umuntu uyobowe n'umwuka w'imana aguruka asenge ukumva umuntu arasenze isengesho rwose kugira ngo yari repesa umwaka ukavuga ati isengesho rwose rirakora byinshi cyangwa rirahindura byinshi hari nawe mujya mubona ku mateleviziyo kumva umuntu arahamagaye ngo pasiteri ngo nsengera ngo mfite ibibazo ibi n'ibi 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 ariko reka nkubwire ngo iyo gusenga kutarimo gukiranuka ntacyo gushobora kumara ni nk'urusaku ni nk'induru reka mbyite gutyo ni urusaku gusa nta kintu ushobora kumara kuko impamvu gusenga k'umukiranutse kugira umumaro turi mu isi turwana na satani turwana n'imyuka mibi ahantu ho mu kirere kugira ngo ubashe kunesha rero iyo myuka mibi ntabwo ari ugupfa gusenga gutyo gusa hari umugabo yigeze akurikira Yesu ubwo bagendaga bari kwivuga ari kuvuga ubutumwa bwiza bwo guhindura abantu inyuma ni Yesu cyangwa ni Pawulo inyuma haje umugabo ugenda uvuga ati aba bantu bavuga ibintu bigize uyu mugabo rwose akora ibitangaza n'umugabo rwose ni umuntu w'Imana ni umwumve umwemere Yesu aramureba rero umutima wasanga ni umunyabyaha gusa gusa ahubwo ni umuntu wihinduye dayimoni wihinduye ni umuntu warimo dayimoni aravuga ati mva inyuma Satani nuko rero bishatse kuvuga iki gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro yasenganye umwete niyo mpamvu muzabona abantu benshi basengera ibintu bidahinduka ugasanga umuntu afite ibyifuzo cyangwa afite ibibazo byamugoye asenga ibintu ntibiveho ugasenga n'uyo wasenga imyaka ariko hari abahanuzi ba Bayali bigeze basenga igihe kinini Eliya arababwira ngo uyu dusoma uyu Eliya twahoze dusoma ngo ari nk'umuntu nkatwe yaravuze ngo nimushake mwikebagure mwebwe uko mushaka mubikore ariko iyo mana yanyu ya Bayali ntakiri bumare ntabwo ubashe gukongora iki gitambo ariko Eliya agisenga gato cyane ngo umuriro uva mu ijuru ukongora iki igitambo senga k'umukiranutsi rero kugira umumaro mwinshi mugabanye ibintu byitwa
ndabimenyereye yo gusenga umuntu arakora ibyaha bigiye bitandukanye umuntu ni umugome umuntu n'icyo arimo arasenga waraye yishe umuntu cyagambaniye umuntu ngo bamwice aragenda nibagiye muri kiriza cyangwa se nibagiye mu rusengero nibagiye he arutera ikimenyetso ivi ry'umuntu ivi hasi ndetse n'ikimenyetso cy'umusaraba undi nawe agasenga ari umwanzi witwa umugabo witwa Byumvuhore nkunda cyane mu bihangano bye yararemye ngo ariko mana buryo bareba bazinduka cyane bagiye gusenga ngo buryo babakubeshya ngo baragenda ngo bagakoza ivi hasi ngo ururimi rukirangira ubona bavuga indimi ngo ariko mana buryo babakubeshya cyane harimo rero abantu benshi ntabwo beshya imana we yarabicuritse ko ntawe abeshya imana ahubwo babibeshya cyane niyo mpamvu rero usanga ibibazo byinshi biduhoraho bitwirukaho umunsi ku munsi bitavaho usanga ndetse bikava no mu ngo zacu bikagera no hanze niyo mpamvu muzagenda mwumva ibintu bigiye bitandukanye kubera ko abantu barasenga mu buryo butari bwo gusenga ni ukubanza gukiranuka no kubanza kwegerana n'imana no kubanza kumva ko wowe nawe uri kumwe n'imana niyo mpamvu umusirikari urinda igihugu abamukura mu baturage bakamukura mu basivili bakamujyana ahantu kure cyane ategerana n'abaturage batabasha kumubona n'ibyo arimo bakabanza kumukura nk'imyumvire yose yo mu rugo no mu cyaro nawe bose cyangwa se no mu mujyi w'unyamujyi bakabukuramo icyitwa ubusivili cyose kikamushiramo ubundi akaba umusirikari koko ukwiriye kuzarinda igihugu no kurwanirira igihugu bibaye ngombwa bisobanura ngo rero n'umunyamasengesho nuko mbere yo kujya kurwana na satani ntabwo satani aboneshwa amaso y'umubiri bisanzwe ni imyuka ariko ku bafite umwuka w'imana cyangwa se ku bakiranutsi nyabo babasha kubona babasha kwerekwa cyangwa se guhishurirwa ibyo bintu rimwe nigeze njya gusengera ahantu hari ya Kicukiro hari korali umucyo nanagiyemo yahari ya godi ya Remera muri ADPR bari bantumiye ntashye nijoro abadayimoni barangije baradutega bafata umwe twari turi kumwe baramuniga kweri kweri noneho njyewe ndiyeje n'abantu ubu ni imvura saa cyenda ni izuba ni imbeho ya saa cyenda ubwo twaje kuri moto wenda birashoboka ko ari imbeho numva ko ari imbeho ariko bikomeza kuba birebira umuntu atitira umuntu agura mu mahoro umuntu amererwa nabi noneho ndangije numva ijwi ry'Imana yarambwiye ngo senga kandi usohoke uzenguruke inzu urimo urasenga ndasenga nirukana abadayimoni noneho mu gihe nari hepfo munsi y'inzu ndi gusenga kumbi hari abantu bari kuhereza imyuka mibi ndazamuka ngeze nsubiye mu nzu nsanga wa muntu abadayimoni bari kumuvamo avuga ati sha iyo kataba kakagabo yataba uyu mugabo tuba tukwisha ugapfa burundu barangije bagera badi mu izina rya Yesu ntabwo mwamwica barirukanka baragenda saho gusa hari twagiye tugenda tubona imyuka mibi iri mu bantu ugasenga abadayimoni bakirukanka ariko uyu munsi none ugera ahantu nko mu rusengero cyangwa se ahantu hari umuntu urwaye abadayimoni kugira ngo ubone umuntu abasha kumushyiraho ikiganza wapina ibikunda kubera iki dayimoni ntabwo yirukana indi dayimoni ngite gutyo ntabwo umuntu ari dayimoni ariko ibimurimo ibimukoresha niyo mpamvu rero biba bisaba izindi imbaraga zidasanzwe ariko ngo Eliya yari umuntu nkatwe ariko kubera gukiranuka no kwegera Imana birema gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro ntabwo ari gusenga k'umunyabyaha urarara utongana n'umugore murarwana urarara wiba urarara ugavura urarara ucyeta uranyereza imisoro urakora ibyaha byose uri umusinzi uri umwibona uri umurozi uri umugambanyi warangiza nijoro ugiye kuryama ugasenga ubyutse ugasenga ugiye kurya ugasenga ibyo bintu ukora urimo uri kubeshya cyane uri muri ikirigito ugaseka ntacyo bizakumarira ngo bizanaguhindura nunarindwa ntabwo ari amasengesho azaba akurinze ni za mbabazi z'Imana zigira ngo ubukiri urebe kwenda wazihana cyangwa uhindura imigenzereze yawe ayo masengesho rero nushaka uyareke ukure umareho ntacyo asobanuye njyewe mu gihe umutima wanjye numva udahamanya n'ijuru niba naguye mu ikosa nkaba nabakoze icyaha ntabwo nshobora gutinyuka gusenga keretse igihe cyose umutima wanjye umbwira ngo wakoze ikosa ajya gusaba Imana imbabazi ariko mu gihe utarimo gusaba Imana imbabazi kuvuga ati Imana undinde rino joro ngiye kuryama ngiye kugira gutereka da nindira gende ubwo nahita niryamira ubwo nkavuga ni Imana ku bushake bwawe undinde kubera ko nzi ko namaze gutandukana n'iki no kuba umwere cyangwa se umukiranutsi imbere y'Imana no kuba hari byinshi binzitira kuba nasenga kugira ngo isengesho ryanjye rigere ku Mana iyo dusenga ari amasengesho yacu ntajya agera kure cyane agarukira hafi yo tudakiranuka cyangwa se tugakora ibyo Imana idushakaho niyo mpamvu rero muri kugenda mwumva hirya no hino haba ibibazo bigiye bitandukanye impfu zigenda zitandukanye nababwiye mu kanya ntabwo byari budukundire tuba twumvishe inkuru y'ejo bundi y'urubanza rwabereye mu hano mu mujyi wa Kigali umugore yishe umugabo we arangije amaze kumwica ngo amukata n'ubugabo arangije nako mu minsi yashize mwumvishe rwamagana umugore nawe yishe umugabo amukata ubugabo mutekereze uko gutinyuka ibintu nk'ibyo ngibyo umuntu agati yuko kuri ibintu nk'ibyo ntabwo abakiri umuntu ahubwo nuko inshingano cyangwa se
gusenga kw'abanyamasengesho barasengana ibyaha ntibasengana gukiranuka niyo mpamvu nta kintu na gitoya bibasha kugira gute bibasha kubamarira niyo mpamvu bitabasha guhinduka satani yabonye umwanya arimo arigaragambya muri iki gihugu aragenda hirya no hino mujya mubona abantu benshi bari gusara mu mujyi muzaba mubona abantu bagenda bivugije umuntu yambaye ubusa biriya byose bituruka kubera ko umwuka w'imana atari abantu benshi batari gusenga imana bakiranuka iriya myuka ntabwo agombye kwirwa ijarajara ijya mu bantu imana yaremye birirwa bagenda bambaye ubusa muzaba mubona umuntu agenda yivugisha umuhanda cyangwa se atora ngo yatera umuntu cyangwa se umuntu aravuga ukabona kuvugana n'umuntu kandi nta muntu ari kuvugana ukabona arimo arakora ibintu kugira ngo hari umuntu kumuyobora ntabwo wabibonesha amaso yawe ariko afite abadayimoni bari kumukoresha bamuvuga ibintu bitandukanye bamujyana aho ashaka arya ibintu bitaribwa yambara ibintu bitambarwa bariya ni abadayimoni barimo bigaragambya kubera ko abanyamasengesho bataye inshingano zabo ntabwo bazi ko ari ukubanza gukiranuka ubundi bagafata n'umwanya wo kwegera imana erega buriya ntabwo ushobora kuba umunyamasengesho nyawe udafata umwanya wo kubabaza umubiri ngo wiyirize usenge imana wigomwe byinshi kandi usome bibiliya ntabwo bizakunda rero niba mushaka ko twongera gusubira ku isoko tukongera kuba abanyamasengesho nyabo tukongera guhagarara mu cyuho birabasaba imbaraga nyinshi birabasaba kwitanga cyane uyu munsi abantu bakunze isi uyu munsi abantu batinze mu isi bari gushaka amafaranga bari gushaka amamodoka bari gushaka amazu agize ni byiza ariko nubihugiramo ndakurahiye Pawulo yaravuze ngo twebwe iwacu ntabwo ari hano mu isi ngo iwacu ni mu ijuru niba wemera ko hari ijuru kandi ukaba wita umukristo ukaba warageze ku rwego imana ikwita umunyamasengesho cyangwa se uzi ko umunyamasengesho urabikwiye ku mana ntabwo iyi isi ari iyanyu ku buryo ushobora kuyirangariramo umunsi ku wundi gushaka amafaranga wirirwa wirukanka umunsi ku wundi ntubona umwanya wo kwegera imana ngo muganire bahishurire hari imyaka yabaye imana igahishura ibyenda kuba no mu gihe cya kera kubwa ba Daniyeli Saduraka na Meshaki na Abedenego ni igihe abantu basengaga imana noneho umwami aza kurota inzozi buruzisobanura mu kuba uruzisobanura Daniyeli hamwe n'umwuka w'imana baraza bamurotesha inzozi ajya kubwira umwami ibintu warose n'ibi n'ibi abapfumu bakonikoni bose bananiwe ariko ni ukubera ko begeraga imana ntabwo imana uzayisanga muri botike ntabwo imana uzayisanga mu iduka ntabwo imana nzayisanga hano kuri BTN wicaye imana hari aho tuyisanga wiherereye ugasenga imana wiherereye ukinginga imana ugahendahenda imana Daniyeli ngo yajyaga ajya gusenga imana mbere y'uko asenga yari umukiranutsi utagira icyaha ariko aravuga ngo mana ngumbabarire ibyaha bya bene wacu yarasigaye yatura ibyaha bya bene wabo umbabarire ibyaha bya bene wacu ko njyewe Daniyeli ku bwanjye nditwararika hamwe n'umwuka w'imana ariko bene wacu ntibitwararika agasenga imana igakora imirimo n'ibitangaza rero mwa banyamasengesho mwe murebe ibintu biriho biba ese ntabwo mufite ubwoba uzi ko satani yamaze kubahurika neza neza mutagifite amaso y'umwuka ngo murebe ibiba urumva umugore ngo arafata icyuma agakata ubugabo bw'umugabo we umugabo baryamana babyaranye agakata akajugunya murumva ibyo bintu ahantu bigeze murumva uwo mubabaro murumva ako gashinyaguro k'abadayimoni ubundi umuntu yarangiza akajya hariya agafungwa abana bakabaho nabi umugabo arapfuye cyangwa umugore arapfuye mujya mubyumva ugasanga abana bagiye kuba imfubyi kandi bafite iki bari bafite ababyeyi kubera iki guta inshingano kw'abanyamasengesho badakiranuka ngo basenge begere imana bamenye igikwiriye mu gihe cya nyacyo uzi ko imana iyo mwayegereye bahishurira ibiri imbere reka mbabwire umunyamasengesho nyawe pana abandirwa babeshya ngo ngiwacu dufite abaramyi ngiwacu turaramya ukaremiramiriza yabo bantu bikakuyobera hari aho ujya mu masengesho ukavuga ngo abantu ngo baramya ngo bagahimbaza imana ngo abantu baramya nimuze ukabona abantu bari imbere aho ngaho bambaye ubusa baraminuje bayageze gute bambaye imini zigera hejuru ngo barangije ngo bagiye kuramya imana mujye mutandukanya imana n'ibigirwamana ngo abantu basenga imana bagira ikinyabupfura bagira imyitwarire bagira ukuntu baba bagomba kuba bameze bafite ibibaranga ariko ibyo bibaranga ntabwo ushobora kuzabigira aho utegera imana ngo usenge imana birashoboka ko abanyamadini badashobora gutoza gusenga kuko iyo mvuze ngo abanyamasengesho bashyirwaho n'imana ariko nanone baba bafite umuntu wabafasha kugira ngo bamenye cyangwa se bayoborwe muri iryo senge bayoborwe mu gusenga hari ukubanza kwihana ukajya mu mazi menshi ukabatizwa ukuzura umwuka wera noneho muri uko gukizwa ariko nanone byarahereye ku muntu wakuyoboye imana ikaza ikaguha impano zayo zo gusengera abantu muzajya mwumva abantu basengera abantu imyuka mibi ikagira gute imyuka mibi igahunga mujya mwumva umugabo Obaridi asengera abantu imyuka mibi igahunga hari n'abandi nanone kandi mutagira ngo abantu bose basengera abantu n'imbaraga zituruka ku mana hari n'imbaraga zituruka ku mubisha kuri satani usanga abantu basengera abantu umuntu agaragurika arimo ari ukurufuzi muzajya mwibona ku mateleviziyo babyerekana hariya ntabwo ari amasengesho ntabwo ari amasengesho bakiranutse biriya ni ibintu abantu bihingamo ni ibintu bipapira bashaka amafaranga aho kugira ngo bageze abantu ku nzira y'agakiza uburyo abantu bakwiriye gukizwa barimo barashaka ibituma bamenyekana n'ibituma abantu babegera aho kugira ngo bashake ikintu gituma begera imana barashaka igituma abantu babegera baza ari benshi bakishakiraho ibyo bitangaza bimeze nk'ibya majisiye bakwirwa babeshya abantu ubwo rero
gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro. Banza ukiranuke, ntabwo wageze ku rwego rwo kuba umunyamasengesho utazi ikintu bihana, utazi ikintu bakiranuka. Oya, niyo mpamvu ntari busobanure byinshi mu buryo gukiranuka, urabizi neza, wabaye umunyamasengesho, urabizi ko ari byo Imana yagiye kwereka ku bantu batakijwe cyangwa se ibyaha bigiye kwegera ikabikwereka mbere y'igi. Rero niyo mpamvu ndi kubwira bumva kandi ababwira bumva ntagavunika. Musubire ku isoko mubanze mujye ku gicaniro muhenda hende Imana yongere ibababarire beza ibyaha byose birangire bikurweho nibirangiza mu abanyamasengesho mwe murumva abana b'abakobwa bari kwiyahura umwana w'umukobwa akajya kuri etage agasimbuka akikubita asa gapfa wagize ngo uyu mubiri twambaye nubwo bugira hari umuntu wabikora biriya bintu n'abadayimoni bajya mu muntu bakamugira ikihebe bavuga ati simbuka upfe ntacyo umaze ku isi iyo ni imyuka mibi rero ibyo bintu ku bantu badasenga ntabwo bumva ibyo ari byo ariko ku bantu basenga ku bantu begera Imana iyo myuka mibi murayizi hari n'ibi bintu bijya ugasanga biri kuba abantu baranabimenyeshejwe banabizi noneho bagatangirira hafi ariko birababaje kubona ibintu bikuzaho mu rugo rwawe ukumva umwana wawe bamufashe ku ngufu ukumva umwana wawe yakoze amarorerwa byose yabaga imbere y'Imana wayibonaga mu ndoto cyangwa se ukanayibona Imana ikwiyeretse n'ubwo ari abantu benshi batemera ko Imana yigaragaza cyangwa se ivugira mu bantu ibyo birakureba uzagumana ubwo bujiji bwawe ariko ntukajye ubwira abantu ngo ntago Imana ivuga niba utabizi ko ivuga ujye ufunga umuntu ceceke abazi ko ivuga turabizi niyo mpamvu ibintu byose biba muri iki gihugu nta na kimwe tuba tutazi nta na kimwe tuba tutarabonye niyo mpamvu rero abanyamasengesho nimwegere Imana musenge Imana imyuka mibi yaje gusenya ingo muri iki gihugu imyuka mibi yaje kubabaza abana birumvikana abo bana babuze ababyeyi mwibaze ukuntu bazaba babaho mwibaze ukuntu bazaba bameze mu bihe bizaza mwibaze umwuka bakuriyemo aba badayimoni rero nta kindi kizabirukana uretse gukiranuka no gusenga gusenga ubundi gusenga k'umukiranutsi isengesho ryohereza umuriro utwika abadayimoni bakirukanka bagahunga bakagenda neza bakagenda ibyo tubifitiye ubuhamya bintu byinshi ndibuka muri 2006 hari umudamu wigeze aza mu mujyi wa Kigali waturutse ikibungo yitwaga Janine agendaga avuga ngo mu mujyi wa Kigali mu gihugu cy'u Rwanda hagiye kwinjira abadayimoni bagiye guteza ubusambanyi nuko ubusambanyi buzareba umuntu uwo ari we wese utariho udakijijwe neza n'umuntu uzagira uzabasha gucika ubusambanyi buze n'uwo muntu azashyirwaho ikimenyetso cy'uwiteka n'uwo muntu azabona ubugingo buhoraho n'uwo muntu azaba afite amahirwe nuko ubusambanyi ntibuzareba umwana ntibuzareba umusaza buri cyiciro cyose uwo mwuka w'ubusambanyi ubwo bushyuhe bw'ubusambanyi ugiye gukwira mu bantu abivuga ntitwabyumvaga icyo gihe n'ubusambanyi sinavuze ko butakorwaga ariko ntabwo wumvaga ngo pasiteri yasambanye ntabwo wumvaga ngo bishop yasambanye ntabwo wumvaga umuririmbyi ngo yasambanye reka ndetse reka nibyo byari navuze ngo abanyamasengesho bacitse intege mu buryo bukomeye cyane ese uzi ko nta musambanyi winjiraga mu rusengero uzi ko nta mujura winjiraga mu rusengero ariko uyu munsi harimo n'abaza mu rusengero baje kwiba ntimumenye ibyo bintu satani yanogoye abanyamasengesho amaso bimeze nka cyagiye Samusoni yari afite imbaraga akura ku Uwiteka ariko nyuma yo gusinzirizwa na Delila cyangwa se yamaze kwinjirwamo n'umwuka w'ubuhehesi n'ubusambanyi abadayimoni bamunuguramo amaso bituma iby'Imana yamukoreshaga cyangwa se umurimo yari yaratoranirijwe atakibasha kuwukora neza iyo rero amaze gutandukana no gusenga no gukiranukira Imana niyo mpamvu ibintu byose bigenda byinjira bijya gupfa rero byahereye mu nsengero kandi mu nsengero ntabwo hari ahantu ho kubagukwa n'abadayimoni abadayimoni banatinyaga hafi y'aho urusengero ruri nibuka ari umugabo watwitse urusengero rw'ahantu bita kuri ADPR hano ku Kinamba mwabibonye kuri televiziyo imwe y'igihugu byigeze bitambukaho uwo mugabo twigeze tumusangana ufite na video ye niba ushaka kumureba ujye kuri channel yacu ya YouTube yitwa Isaro TV yavuze abantu yagiye yica avuga insengero yagiye atwika kubera ko izo usengero zarimo abantu basenga cyane bagatwika imyuka mibi gusenga rero kwirukanaga dayimoni ku musozi gusenga kwirukanaga dayimoni mu rusengero gusenga abadayimoni babaga mu nyanja no mu marimbi nta badayimoni bazaga mu bantu ariko kubera ko shitani yamaze kudukamura duteje ubutunzi n'ubusambanyi no kwiyemera no gushaka ibyubahiro bipfuye byatumye tutabasha kumenya uburyo twegera Imana ngo twirukane iyo myuka mibi none iri kutugeraho ikava muri sari ikagera mu cyumba umugabo arara arwana n'umugore umugore akara arwana n'umugabo abana ntibumvikana abana barakunanira uribaza abana babyaye baturutseho abana ko ntigeze ngira imico bavuye ariko nuko tutegera Imana ngo dusenge nitumara gusenga Imana iduhe imbaraga abadayimoni birukanye ndibuka muri 2001 2002 kuva 1998 Imana yajya imbwira ngo ngoswe n'umuriro ku buryo dayimoni idashobora guhangara kunyegera
ariko twese kubera imbaraga zagiye zigenda zidukamukamo bitewe n'ibintu tugenda tunyuramo ubu nanjye abadayimoni basigaye bashaka kugenda bashaka kunkora uko babishatse ariko byose bipfira he bipfira gusenga muze twegera imana abanyamasengesho duhindure iki gihugu duhindure imyumvire duhindure ibitekerezo twegera imana mu buryo bukwiriye ndimo ndi gusaba imana ngo uyu mwaka tujye kwinjiramo kandi zawundindiramo nta n'ikibazo gihari rwose nta kibazo gihari nyuma yuko ndokotse urupfu ubundi ngewe nzapfa igihe cyo gupfa cyanjye cyageze kandi nkuze n'umurimo w'imana nawe ukoze n'ibyo ngomba gukora kuri iyi si nabikoze bivuga ngo rero uyu mwaka ndi gutekereza mu mutima birashoboka kandi birakunda ko tugiye kuza niyo kamana rizima riteri riyunguruye neza amatende ajye ku ruhande abantu banywe amazi mazima amazi y'isoko amara inyota ureka abantu rwa baha ibintu bimeze nk'ibiziba baza bababeshya ibitangaza harimo nawe njyamo na amazi imisa ari ku mateleviziyo nimuze mwakira imbaraga nimuze mwakira ibitangaza nimuze dusengane nimuze mugire mute ababuze abagabo nimu nta gasoni uri rwubesha abantu ubashira muri moralite ubaha moralite hari wowe ubwira abantu ngo bakuzane baze nta kindi abantu babagamije ni tageti y'amafaranga ni tageti y'amaturo ubundi mwarangiza mukabeshya abantu ni mwereka abantu iyo bakamana rizima niba biba bananiye mwaba bishop mwe mwaba pasteur mwe mwaba senyeri mwe reka mabwire ngo harabana imana igiye guhagurutsa bakora umurimo wayo neza kandi mwitonde cyane hagataha mugiye kubonana n'imana hagataha mugiye kubonana n'imana mugiye kubonana n'imana kabisa shaka amaturo shaka izo modoka uzigendemo ukomeze ugore kuri ijambo ry'imana aba bantu bari gupfa aba bantu bari gusara aba bantu bari kwicana umugore akica umugabo umugabo akica umwe muzabibazwa byanga bikunda ndabona rero umwanya wacu wagiye abahamagara ni benshi kandi iminota yo yamaze kurangira reka reka tuzasukura iki kiganiro ku cyumweru saa munani nzatangirira umunota ku munota ku buryo nisigariza iminota cyangwa se isaha yose birashoboka tuganire kuri iki kintu cyitwa umunyamasengesho uburyo ashobora kongera gusubizwamo imbaraga abadayimoni bakamutinya imyuka mibi igahunga ibintu bigenda byinjira mu gihugu cyacu bitari bihari ibintu biza by'imiziro by'icy'abatinganye biki byose ku buryo bizagera igihe bigahunga reka rero mbashimire mu mwese mwaguri hirya no hino ndabona cyakoze mushobora kuza kumpamagara mu mwanya mvuye muri studio ku mwanya mwihangane navuze ngo murohereze ubutumwa bugufi ariko ndi bubusome ngiye no ku cyumweru nzabuheraho byanga bikunda reka mbibizeze kandi nzabikora tuzasoma ubutumwa bwanyu muzahamagare ariko tuzaganira neza uburyo umuntu akwiriye gusubira ku isoko akongera akaba umukristo muzima akaba umunyamasengesho muzima uhagaze neza neza abadayimoni batwinjiranye muri iki gihugu birashoboka ko basubirayo ariko birasaba imbaraga n'ubwitange birasaba kwiyanga tugakunda imana tugagabanya gukunda isi ahubwo tugakunda ijuru imana ibarinde muzungu Jeff wagize neza kuba wadufashije bikaba byagenze neza ikiganiro cyari isoko y'umunezero ubufatanye na Isaro Studio mukaba muri buze kugikurikirana isaha nezijoro hari abantu bajya bambwira ngo isaha nezijoro bagitegereje bakibura iyo habanjemo indirimbo ntibivuze ko tudahari tubanzamo indirimbo ubundi tukaza dukurikiyeho nyuma ubundi imana y'amahoro nibampera ubuzima tuzatambuka uyu mwaka tumeze neza kandi turi kwitegura gutunganya imitima mishya kandi twegera imana mu buryo budasanzwe murakoze cyane.